ijwijyake satani yari nwake rajina numva ikintu kifasha amaguru n'amaboko numva nshize intege ikintu gikubita mu mutima cika intege ariko mpfuka mu hasi ndavuga ngo mana nkiza mbashe kukubyinira niwo ngirira birangiye ijambo ry'imana rigiyemo mu kurisoma naryumvise ariko warisobanura ubundi satani yongeye ateza cya kintu kirankubita umutima numva ndaciye ngira intege nkeya mu mutima satani nyine yaranyibye rumuma mu ndi imbere tuziranye sinandikiye uwo twegeranye ese mfata agapapuro ndagaca mu ikarine mwandikira ngo ndumva mfite ubwoba bwinshi mu mutima ndashima imana yuko naje gutangira amasengesho ndi muzima abyina nkunda kubyina nkakunda kuririmba n'ijwi ryake satani yari nwake urabyina numva ikintu kifasha amaguru n'amaboko numva nshize intege ikintu gikubita mu mutima cika intege ariko mpfuka mu hasi ndavuga ngo mana nkiza mbashe kukubyinira niwo ngirira birangiye ijambo ry'imana rigiyemo mu kurisoma naryumvise ariko warisobanura ubundi satani yongeye ateza cya kintu kirankubita umutima numva ndaciye ngira intege nkeya mu mutima satani nyine yaranyibye rumuma mu ndi imbere tuziranye sinandikiye uwo twegeranye ese mfata agapapuro ndagaca mu ikarine mwandikira ngo ndumva mfite ubwoba bwinshi mu mutima mbabarira nsengere ndapfuye umumama yansubije ariko nabonyamo urupapuro ariko sinabashije kurusoma nahise ncaho abakozi b'imana banjyanye sinzi uko nagiye nashidutse barimo bansengera imana ngarura mu buzima nyihereje icyubahiro umera imana icyubahiro ifite imbaraga mana yankuye mu rupfu basomye ngo umwijima n'urumuri by'abana bite jyewe umwijima nawubonye nabonaga ibintu bihurura binjyana ahantu hatabona ariko nkazajya nanga ntabwo ngenda ndashimira imana ko yangaruye mu rumuri mumere imana icyubahiro n'amashyi ya speciali nka kabiri gatatu haleluya amen ejejwe n'imana mu mutima wanjye mfite amashimwe menshi cyane ntabwo nayavuga ngo nyarangize ariko ikintu cya mbere mbanje gushima imana ko yampaye agakiza kayikubuye imana yo mu ijuru nishimye ndashima imana ko nabonye mwene data yesu agaha umugisha cyakunda imana hanyuma rero mfite ishimwe mu mutima wanjye igihe kinini nagambiriye guterana hano kuri CGM ndahakunda nkagira umuvandimwe akajya nkumuza ibihe byaho ariko nkabura umwanya wo kuza ariko nshima imana ko naje kandi mu gihe cyiza gikwiye imana yo mu ijuru nishimye rero nari ntuye Bugesera Nyamata nkagira nkabura n'uburwayi bukomeye ku buryo ntabona ukuntu nakivuga imana yonyine niyo ubuzi byivuza abana biboko ntagire n'umukira mbese n'ibirebire ariko nshimye imana ndi imbere y'iteraniro ryayo ni ukuri imana yarahabaye imana yangiriye neza hanyuma naho nubwo nataye urugo rwanjye nka ruhunga ariko rurahari kandi nanjye ndiho n'abana bariho mfite umwana mukuru umwana akajya yiga muri nese ararwara akajya agenda agafata inzira akagenda pe ntibamubone ku ishuri ntaba arimo kandi ntanywa inzoga ntanywa urumogi ni umwana wenda navuga ko imana yaragiriye neza yarahuye n'indero ariko agira ibintu byo kugenda akarorongotana nyine tukamubura ariko ndashima imana ko imana yamukijije imana y'umujinya ihabwa icyubahiro ndayibutse ni ukuri imana nishimwe yarahabaye
nyanya nje sinabitene no kuko nje ndi mukuru nzi kwihangana ariko nk'ababyeyi muza gaciro k'abana akaba n'abandi bose abona umwari ku ishuri ndaratashye gutyo gutyo pe kandi nk'abajyana kwa muganga ashoboka hose ariko imana ntizibonetse ariko mu gihe gikwi imana yarabakijije ndetse irabimbwira ya imana ifite abantu bayo ifite abantu bagira umuhate wo gusengera abantu kandi ikagaragara mu gihe gikwiye ashima imana ko imana yandi ndi umutware ibyo byose byabagaho adahari atari muri iki gihugu ariko ndashima imana ko yagarutse atajeje gushyingura akaza arangije akazi kuko bikwiye imana yongeje n'umwibera icyubahiro muri ibyo byose rero abana ntabwo bigaga ariko ndashima imana ko ni ukuri imana yabahaye ubwenge ubu baratsinze abari muri universite ntabasibiye ni ukuri imana ibyumve ko nyishimye abatoya bari muri segonderi bose uwo natekerezaga ko agomba gupfa nabonaga bikomeye ariko ntabasibiye kandi ubu bariga banagize amanota meza mu gihe cyose nasengaga nabwiraga imana ntibampere ubwenge uwiteka byumve ari mu gihugu cy'umujiri ko mushimiye uko rero nimfashe kumuhe imana icyubahiro n'amashyi ya sipesiyali uzamure icyubahiro ku mana dukomere n'amashyi ya sipesiyali rimwe kabiri gatatu hari undi mukozi imana igiye kohereza uzamusimbura imana ihimbazwe ngira umuntu mwegeranye ngo imana ifite ingabo nyinshi yakoresha imana ifite ingabo nyinshi yagira gute yakoresha imana ihimbazwe munyeganyeza umubwire ngo imana ifite ingabo nyinshi yakoresha ku buzima bwawe imana ifite ingabo nyinshi yakoresha mu mibereho yawe imana ifite ingabo nyinshi yakoresha mu bana bawe imana ifite ingabo nyinshi yakoresha mu kazi kawe haleluya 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 mwongere munyikirize haleluya imana ifite ingabo nyinshi haciye umunsi umwe ku munsi wa kabiri imana yohereza ingwe yohereza ingwe iriya zigwa hejuru y'inzu iguye hejuru y'inzu rero ngira umudamu usekeje ahita ambwira ngo umva sheri ukarafurera araje kabisa ngo aje kuturindira urugo ngira ngo ni imikino fata itoroshi ndaca njya ruguru y'urugo ndagenda murika hejuru ngiye kubona mbona ngo turamye hejuru y'inzu hejuru y'icyumba aho tuba uhereye uwo munsi ngo yahaje sinumva ijwi ry'umurozi sinumva imirindi y'umurozi yaraje irahaba irahaba umunsi wa mbere irahaba umunsi wa kabiri irahaba umunsi wa gatatu kandi kaza kare saa mbiri najyaga kumva nkumva iguye hejuru y'ibatiyo nabaga nahageze kumbi imana yabanje kubwira umudamu kugira ngo atagira ubwoba azamenye imana igiye gukorana nawe imirimo n'iki n'ibitangaza ihamaze icyumweru subira gusenga mbwira imana ngo nayo yisezerere hanyuma wa murozi ntazagaruka uburinzi narabubonye ko ubufite nagira ngo mbabwire ngo imana ifite uburinzi ku buzima bwawe imana ifite uburinzi kuri bene wanyu imana ifite uburinzi ku bana bawe imana ifite uburinzi ku nshuti zawe imana ifite uburinzi kuri famiye yawe nimuyikomere amashyi abo turi kumwe hano niba imana ibasha gutegeka ingwe ikaza igahagarara nawe ikaba ku rugo rwawe ikarinda urugo rwawe ikabana nawe mutekereza ko imana ari ntoya bibiliya yavuze ngo ubwo dukorana erega abantu bari bakwiriye kwisobanukirwa bari bakwiriye kugira gute kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi nta kibazo nongera kumva iwanjye yaba umurozi cyangwa se inyamaswa runaka ibintu byagize gute byarakemutse iyo dukorana n'imana hari ubutware dufite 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 imana idufashe kandi imana itugirire neza hari ubutware dufite kandi ni kumuririmbya aririmbya aririmbya ngo kwa Yesu dufite ubutware kandi dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo y'uko yagize gute uko yayatubwiye imana idufashe kandi imana itugire neza imana ihimbazwe bibiliya yavuze ngo nuko Eliya avuye ku kagezi kakamye kakamye kamaje gukama imana igakamije iramubwira ngo si igihe cyo gupfa kwawe hari ahandi nafunguye uburyo bw'imibereho ngo arazamuka ageze ruguru ahasanga umupfakazi ngo akimara kumugeraho ngo asanga nawe asigaje agafu kanyuma kanyuma nsanga ashigaje agafu kanyuma n'utuvuta twanyuma hakafumukebo kanyuma kugira ngo gashiremo n'utuvuta mu mperezo kugira ngo aranguze birangire ngo agezeyo ngo asanga arimo aratoragura udukwi tubiri ibaze nawe bibiri iravuga ngo ni udukwi tungahe tubiri imana idufashe kandi imana itugire neza ndashimira imana ndashimira imana igitanga amakuru muri iri teraniro hari abantu imana irengeye
muri iri teraniro hari abantu Imana igize gute irengeye kandi sindi buze kubivuga cyane birenze ibyo muri iri teraniro turimo hari abantu Imana igize gute irengeye bari bagize iminsi babona nta cyerekezo Imana ivugiye muri iri teraniro kitanze cyerekezo Imana ihimbazwe uhimbazwe mwami wa anyway I mean the tire amando de sika Imana ihimbazwe ko hari ikikoze muri iri teraniro Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe ko hari abantu Imana yumviye igiye gukorana bimirimo n'iki nibitangaza ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana kuza agezeyo aramubwira ngo mpako gatsi ngaburira Faka sana muhiri chira na mure Ara mubu gina ngureka kumugina makuru dufiti Kwa mili kose Nyechereza ko na waya nasi mili Ara mubu gina ngo utufuga Ututukitu miruleba ni mkutora guru Nukuhanyu manua tunuzi soja la kutora gura Tuhanyi naga fufiti Karimuke Vila huri ramo Ni maraku kafuga gatima gahari Nutufuta duhari Nago tuzonje na kuma hona atuke tulama tufuye kaba Tujie kukafuga ni tulajisa tuitiri Eriye aramubwira ngo ihutu kamvugire nzanira abakaje abaza nimo nibaza ntabwo ushaka kuza kuhatinda ariko ntekereza ko umurebye wagira ngo numugabo utagira imbabazi wagira ngo numugabo utagira imbabazi kandi koko natekereje kuri uyu mupfakazi cyane sanga yari afite kwizera kugeza ku rwego amenya ko Imana ishobora byose kamvugire erere ngewe mfite umwana umwe ntabwo ntekereza ko usanze mfite ipura yo kumugaburira saa sita wambwira ngo ninyiguhe ni nurangiza uyirira umuntu w'umugabo ufite amaboko akora umwana wanjye adashobora kuri bujye ku kazi ngo nurangiza umbwire ngo Peter mpiyo pura y'umwana wawe hanyuma nyirire ibindi biraza kuza nyuma Imana idufashe ari gitwigisha ibintu twiruka nigeze kugeragezwa cyane umuntu yigeze kuza kunsaba iwanjye ahakata n'igihe umudamu yari atwite igeze mu mezi cyane icyo gihe ndabyibuka nari ifite igihumbi mu mufuka umuntu akati wanje azaje gusaba amingutseho aho nabaga aransaba numva umutima unyemeje kumwa cha gihumbi ariko mbona sindi bubyumvikaneho n'umudamu kuko ni igihumbi kimwe gihari mu byukuri soko ari mubi ni umwana mwiza nta kibazo cye ndiyumvira ndamusezerera ageze nk'ari hano numva umutima uradishye bari ariko uyu muntu ko mwimye ariko se ubunda mwimye ko ari cyo fite cyonyine none se saa sita twariye nimugoroba turabigenza dute urumva nanjye nari ndi kugafa ndahindukira numva umutima uranze ndamugarura ndangije ntitwana yagabana kimuha cyose ndamubwira ngo hakira ugende uje gushaka icyo uguramo ndakata nyimara kucimuha mbona umudamu amarira jeze mu maso arambwira ngo shete kira gihumbi kugitanze nimugoroba turagike hari abantu batajye batanga ubuhamya bw'ubuzima baciyemo ndamubwira ni humura Imana iraza kwishakira igitabo ngiye kugenda mu kanya ndaza nandi nari ngiye se guhembwa mugire ngo hari akazi nari ngiye kuzana amafaranga nari ngize ngo mucike mvaho se n'umujijisha Imana ize guca inzira cyangwa se nitayica tubura ndimo no mashije koga mashije kwambara ngiye gusohoka nibwo umuntu w'ishuti yanjye yampamagaye aramamagara utuye za Nyarutarama arambwira ngo mwarimu ni karabe uri he nindi mu rugo ngiye gusohoka arambwira ngo utari wahava hagume ndaje dusenge ntiwoya fitihuta ati woya ndaje hari ibintu ushaka ko dusengera mu kanya gatoya Eta mushira mu modoka mutwara. Yabani sawa ariko ni budatiza ati narangije kwitegura. Yatsi modoka araza tukira aho ngaho turimo twibaza uko biri bugende. Araza ageze mu rugo asuhuza umudamu waje. Mu byukuri niba hari abantu bagiriwe neza mu gihe yari atwite yariye neza pe. Ariko uwo munsi Imana yagaragaje umuntu akize kandi arimo amaraso. Yaraje n'umudamu w'umukire aramusuhuza amufata mu kiganza gutyo. Ahita ambwira ngo mwari. Ngo ibi ni biki wakoze? Ngo dore umudamu wawe amaraso agira. Muse urabona sabyara gute ngo twebwe rero abadamu bakuze tuza abadamu bagira amaraso n'abatayagira ngo dore amaraso yamushizemo ahita akora mu ishakoshi amuhereza inote eshatu za bitanu amuha ibihumbi cumi na bitanu aramubwira ngo genda ujye kugura imbuto urebe ko bagarura amaraso ayiwe muragira ngo ntiyari menshi manishije gutanga igihumbi kimwe none imanize Imana isanye ibihumbi cumi na bingahe na bitanu turasenga tumaze gusenga tugiye gusezera naho mugejeje ku modoka kugira ngo ngaruke nongere nganire n'umudamu mbone kugenda arambwira ngo ntabatera ishari akora mu mufuka amereza ibihumbi makumyabiri natanze igihumbi none kibyaye ibihumbi mirongo itatu na bingahe na bitanu mwakomeye Imana amashyi ko ari Imana ishobora byose
ndamwicaza ndamubwira nishare mvuyigisha uhereye uwo munsi kugeza n'uyu munsi harongera gutakaza kwizera yemera ko Imana ishobora byose ihereye ku busa ubwo dukorana nayo bavandimwe turabinginga kugira ngo mudahererwe umuntu w'Imana gupfusha iki ubusa Imana idufashe Bibiliya yavuze ngo nuko Eliya arangisha aramubwira ngo kanzanire ese kuko bibaho uyu mubyeyi yakirana nabyo ariko ngaragenda akamuvugira akagesheshaho akimara kugatamira ngo kigatamira akakigera mu nda aramubwira ngo ubutuvugane ubutuvugane muzasome Bibiliya nta mana yamubwiye ngo bivuge oya yarageze kurweka akorana n'Imana imbona nkubona ahita avuga ngo ubu none hatuvugane si ngombwa ko ngira ibindi bintu byinshi mvuga subira yuje kureba ahantu uvanye kagafu subira mu cibo aho wavugiraga subira muri ya merezo urebe ngo agezeyo asanga harimo ifu yuzuye ngo agiye muri ya merezo yabagamo amavuta asanga amavuta arimo ngo kuvuwa munsi atangira gusangira na Eliya umuntu w'iki w'Imana kubera ko akorana n'Imana ishobora byose Imana izana amavuta Imana izana agafu nababwiye ngo ni Imana ikamisha akagese ibifite ahandi hantu yagize gute yateguye Imana ihimbazwe ngo abaho ngaho igihe kiza kugera ijwi ry'Imana noneho riramusanga namubwira ngo Eliya we harageze ngo wihishure noneho yere ku mwami genda wiyere ku mwami haho harageze harageze geze hahandi twasomye rero harageze kugira ngo wiyereke umwami ngo umuhanuzi Obadiya ngo yari ari makataka atari mahiga baramubuze ngo bakwitanye na Eliya umuntu w'Imana ngo bakimara guhura aramusuhuza namubwira ngo uraho umuntu w'Imana undati ndaho aravuga ati uzi byabaye data musha yaraguhisera kubuze unaramubwira ngo genda umubwire ngo naje noneho nishe kumwiyereka babanza kubijya hi inama ngo aramuhindukira aramubwira ngo se kumwuka ajya gutwara akaguhisha Imana ishimwe hari ahantu abantu b'Imana Imana ibashisha kumwuka ajya gutwara akaguhisha ningera imbere y'umwami nkamubwira ko hari yarangiza akakubura ntari bungire nabi arabanza arisobanura aramubwira ngo mukozi w'Imana ubugingo bwanjye uramenye ntubugirire nabi ndakuza amateka yawe ndabizi kuri umukozi w'Imana ishobora byose ndabizi kukorana n'Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Imana y'inyembaraga Imana yihagije Imana y'inyabutware Imana y'icyubahiro yaremye ijuru n'isi Imana ishobora byose rutabura uko ibigenza ndabizi ko mukorana n'Imana igize gute yihagije none naramuka nkubuze umugaragu wawe byagenda bite aramubwira ngo genda nta mwanya afite wo kukubesha ndaje niyere ku mwami ha kugira ngo bimenyekane ko hari Imana ishobora byose ubwo dukorana n'Imana ishobora byose turabinginga kugira ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana gupfa ubusa Bibiliya yatubwiye ngo aragenda ageze imbere y'umwami ha ngo aramubwira ngo uraho wa mugabo wateje ibibazo mu gihugu undaramubwira ngo ni wowe n'inzu yaso ibaze nawe ibaze ni wowe n'inzu yaso reka mbabwire nanjye urwego rwanjye ntirukomeye ariko usanze mu biro uje ngo tuvugane ukambwira ayo magambo mu rwego ndiho rwa mwarimu uri umukirisi tunyoboye kazi ukambwira ngo ni wowe n'inzu yaso n'agasuzuguro kesha sinabura n'ibyumweru bibiri naguha nkakubwira ntubu hagaze bibiri nibura ibaze kugera rero ku rwego uhangara umwami uyoboye igihugu nahita nihangana sinkoresha inama nkaguhagarika bibiri kugira ngo ntajya mu nama bakabyaka bani yantutse n'abahagaze ibyumweru bibiri nibura nyuma ya bibiri nzongere mwaki ariko ibaze umwami aha kugira ngo agere ku rwego ajyayo aramubwira ngo ni wowe n'inzu yaso ni wowe n'inzu yaso ibaze na uwo ninde arimo kubwira ni umwami aha ni umwami aha ufite amateka yihari uteye ubwo akimara kumubwira ayo magambo habo ngo arabyumvira ahita amubwira ngo kandi nta bintu byinshi tuvugana niba koko mufite Imana akaba ari Imana ishobora byose tugiye kubireba muzane impfizi ebyiri muzasome Bibiliya impfizi yari yatambye nibo bayizanye muzane impfizi ebyiri tujye ku musozi wa Karumeli uzi impamvu yaraberekeje ku musozi wa Karumeli niho umugore w'umwami Yezebeli yari yariciye abahanuzi b'Uwiteka yagiraga bajyaneyo hanyuma nawe azabicireyo bimenyekane ko ari Imana ihorera abantu bayo Imana idufashe kandi Imana itugire neza hanyuma ngara aho ngaho ahita avanga Imana izasubirisha umuriro azaba ariyo Mana twese tuzayisenga gahita babwira ati kandi uhereye butuvugana muzane impfizi tugende nitugerayo Imana urumuriro wa wundi wari warigise nabi turamubonye agiye gusebera ku musozi umwami ashyira itangazo hirya no hino ahamagara abantu ko bazahurira Karumeli hanyuma abahanuzi ba Bayali n'aba Ashe uko bari 850 baragenda bikubitayo kumbe ntibazi ko umuntu bagiye kureba ari umuntu ukorana n'Imana ishobora byose ari umuntu ukorana n'Imana ishobora byose baragenda bageseyo ngarababwira ati noneho rero kubera ko nta bwoba yari afite nahoze ndimo nibaza uyu mugabo yari igitangaza numva ningera mu ijuru mu bantu nzaramutsa arimo Imana izafashe nzagere y'amahoro haleluya ngo ageseyo ngarababwira ngo nimubaze mutambe mwebwe mutambe ibitambo bya mubanze mutambe mwebwe mubanze mutambe njyewe ndi kumwe nayo
muanze mutamenye we turi kumwe ntabwo nyishaka kure twicaranye mubiri uko nkorana nayo ndi kumwe nayo n'Imana ishobora byose ibaze na turi kumwe muri office nta kibazo ufite ngaho ni mubanze mutambe muri nabeshe kandi ngo bari abahanuzi urumva bari 185 ngo bakubitaho barabasa ni gicaniro cyabo ngo barangije baratamba bashyiraho imfizi bahamagara bayari barayibura bahamagara ashera barayibura ngo birazamuka byikubise mu masasi atangira kubashinyagura ariko nahoze nimo nibasa Eliya ko nta kibiriti yari yajyanye Eliya ko nta rutambi yari yajyanye Eliya ko nta muriro yari yahishe ubundi we mutekereza ko yari yishingikirije kuba akorana nayo gusa arabizi neza ko Imana nibukora imirimo n'iki n'ibitangaza Imana ihimbazwe Imana ihimbazwe Imana ihimbazwe barokore Imana ihimbazwe kongera tuyizamurira ibiganza tuyishimire abantu bakorana nayo Imana ishimwe Imana ishimwe Wera uyu munsi ndakwinginze ntukongere kuhura n'imbaraga z'abadayimoni ngo ziguhabye ujye uvuga ngo nkorana n'Imana ishobora byose Imana idufashe kandi Imana itugirire neza kuko dukorana nayo ko dukorana n'Imana ngo aracyendera babwira ngo noneho rero dore saa sita zirageze amasaha arimo aragenda kura Imana yanyu ishobora kuba yumva mwikebye muvuze induru muyihamagare cyane murangurure wasanga yazindutse mushimire yacu muyikomera amashika n'Imana itagizindutse Imana yacu iri hano uhereye mu gitondo twari kumwe nayo hano kandi iratahana natwe bizagumana natwe ntigigira gute ntigizinduka Imana ihimbazwe Imana ihimbazwe Imana ihimbazwe ibana natwe turi maso ibana natwe dusinziriye ibana natwe turi kuri moto ibana natwe turi mu modoka ibana natwe turi mu kazi ibana natwe ubuzima bwacu bwa buri munsi Bibiliya yatubwiye ngo iki ngo ako kanya arababwira ngo mwehebwe muyihamagare kure cyane wasanga yazindutse yacu ntigizinduka Imana ishimwe cyane Rashimira Imana yacu kitagizinduka kandi ni Imana ifite imbaraga nyinshi ni Imana ifite imbaraga nyinshi reka ngarukire bugufa hangaha abafilisitiya bigeze kuyinyaga bazi ngo batwaye Imana bayigejeje hagati muri bo ngo itangira kwirwanirira bicura abamara baraba bati Imana Israel ntago bajya bayinyaga Imana yacu ifite ubushobozi bwo kwirwanirira Imana ihimbazwe ngo bigeze bayinyaga badafite isoni baravanga Imana ya Israel turayitwaye ngo igeze yibateza ibishute abandi bahagurukiriza imbeba zirabajya kugeza ku rwego bayohereje baravuga bati noneho rero dore Imana yacu yaturi Imana ya Israel yaturembeje yatwiciye Dagoni yishe Ashera ni muyohereze isubire mu gihugu cya hehe kiwabo kandi muyitambire ibitabo Imana turi imbere ni Imana ishobora byose abantu bakorana n'Imana bisubire bariho none no mu gihe kizagera gute kisasa Imana ihimbazwe Bibiliya yatubwiye ngo iki Bibiliya yavuze ngo ako kanya bibaye saa munani ngo arababwira ngo kugira ngo yanyu yumve nuko mwice bagura muzana ibyuma ngo batangira kuzana ibyuma barice bagura kugeza ku rwego ngo amaraso yavuye ngo atangira gutemba ku mubiri bayari bayari twumvire ashera twumvire barayishaka barayiheba bibaye mu masaha ya saa cyenda ngo arabwira yari yahamagara abantu Bibiliya yavuze ngo amasaha yo gutamba igitambo ageze ngo yari yahamagara abantu Imana ishimwe cyane haleluya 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 bantu twaje gusenga haleluya ngo yari yahamagara abantu arababwira ngo nimunyegere aho niho handi twasomye arababwira ngo nimunyegere bantu nimuze munyegere murebe Imana ishobora byose nimwigire bugufa ngaha murebe ariko nahoze nimo nibaza umva ijambo rimwe afite nuko akorana n'Imana ishobora byose ni wayamini detaya mando de sika nuko akorana ni wayamini detaya mando greve de cinema ndababwiza ukuri ndababwiza ukuri abantu bakorana n'Imana ishobora byose bariho none no mu gihe kizaza kubera ko iyo bari kumwe nabo niyo bari kumwe nayo ntarabwipfa iyo bari kumwe nayo n'Imana yihagije ni Imana iri ku ngoma ntabwo yenda kuva ku ngoma ubwo dukorana nayo turabinginze kugira ngo mudaherwe ubuntu bw'Imana kumfusha ubusa Imana ihimbaza barababwira ngo mwese nimunyegere abakomeye n'aboroheje mwigire bugufi hanyuma noneho murebe Imana yanjye Imana ishimwe haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe haleluya ngo abantu bose bari baraho ngo bigira bugufi bwe baravuga bati muze tumumwaze nawe muze tumucunga ataba yazanya kabiriti kabashaka kurasiramo ngo asane igicaniro ngo akoresheje amabuye 12 byasobanuraga imiryango 12 ya Isiraheli ibyo byavugaga kwezwa cyangwa se kwatu ngo maje gusana igicaniro ngo azane inkwashiraho ngo kimara gushiraho inkwi ngo ashiraho cya kimasa akimara gushiraho zanyama ngo arababwira ngo nimucukure imavu hijya y'iki igicaniro muhacukure ngo bacukura rimwe bacukura kabiri ngo bageze hasi cyane arababwira ngo nyuma yuko mwamaje kuhacukura kugira ngo mbereke iyo dukorana nayo nimusane n'amazi mumenemo ariko barokore niba dukorana n'Imana ishobora byose mwongere muyisamurira ibiganza tuyishimire
ubwo dukorana nayo ntabwo ari igipindi abantu bakorana n'Imana Imana ishobora byose ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudahererwe umuntu w'Imana gupfusha ubusa ngo bose bakimara kuhagera basuka amazi ngo baruzuza baradendeza amazi agesho hejuru neza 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 ngo ahita babwira ngo noneho rero mube maso kugira ngo mpamagare Imana ishobora byose Imana ihimbazwe haleluya umwanditsi wanditse muri Zaburi yaravuze ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzace ndashimira Imana turi kumwe nayo kari umwungeri wacu Imana ihimbazwe haleluya Bibiliya iravuga ngo nubwo Aburahamu atatumenya Isiraheli nitwiteho ariko wowe uri data wa twese mwiza mushimira Imana ni data wa twese mwiza haleluya ni data wa twese mwiza Bibiliya yavuze ngo arangije asenga isengesho rigufi mutagira ngo ikorana n'Imana ugomba kwicabagura yaravuze ngo Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli bimenyekane ko ari wowe Mana niko namwe mwasomye bimenyekane ko ari wowe Mana Bibiliya yavuze ngo akivuga ayo magambo gusa akivuga ayo magambo gusa akivuga ayo magambo gusa ariko Mana ndagushimije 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 uhimbazwe kandi uhimbazwe ndaguhimbaje mwongere musamuri ibiganza dushimire yo twaje imbere mwababyeyi imwe bagabo bene data bakobwa basore nimwongere musamuri ibiganza tuyishimire n'Imana ishobora byose Imana ihimbazwe arangije ngo senga isengesho rigufi Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli bimenyekane ko ari wowe Mana ngo mwijuru baravuga batumva rero ntiwirirwe wigora twebwe turabana turi kumwe nawe ngo bamanura icyo bita umuriro reka mabwire Imana imanura umuriro ngira ibintu twika ku buzima bwawe byari byazengereje imibereho yawe Imana ifite ubushobozi bwo kumanura umuriro ngo Imana imanura icyo bita iki umuriro si igitangaza ko wari ugize iminsi ufite imbaraga ziguhagurukira si igitangaza ko wari ugize iminsi ubona nakerekezo ariko Imana imanura umuriro mu izina rya Yesu ngo Imana imanura umuriro ngo twika igitambo ako kanya ngo amazi arakama inkwi zirashya Bibiliya yatubwiye ngo ifumbire iratumuka inyama nazo zirashya nkuko byagombaga kugenda ngo abantu bari baraho bose nabo baruhisha ababwiriza nta mwanya yamaze nguyu nguyu namaze ndimo mvuga ngo abari baraho bose barebye ibintu Imana ikose tuvuge ngo amen ngo abari baraho bose baba bakijijwe n'abadakijijwe baba bayemera n'abatayemera n'abahanuzi baba yari barimo ngo bose bahise bikubita hasi bubabi haleluya ngo bose bahita bakoresha ijambo rivanga Uwiteka gusa niwe Mana ku buzima bwa Uwiteka niwe Mana mu mibereho yawe Uwiteka niwe Mana ku bana ba Uwiteka niwe Mana ku mutware wa Uwiteka niwe Mana mu kazi ka Uwiteka niwe Mana ngo bose bikubita hasi bagize gute kubamye baravanga Uwiteka gusa niwe Mana ishobora byose ngo bari baraho ngaho bose batekereze kubibaye ngo Eliya bafatira bugufi bati uhereye ubutuvugane uhereye ubutuvugane ntabwo musongera kubesha abantu ngo ahinukire abahanuzi ba Bayali bose uko ari 850 ba Bayali n'abashere ngo bajyana ku kagezi hasi ngo aragisha bicisha inkota ngo amaje kubicisha inkota azamuka yiruka abwira umwami aha aramubwira ngo ya mvura yari yarabuse ngiye kuyigusha none higiye kuboneka ubu tuvugane imvura igiye kugwa ngo ajya ahantu ku musozi ndashimira Imana ko twaje gusenga ngo arimo asenga yubuka umutwe mu maguru ahamagara Imana ishobora byose ngo kimara gusenga ngo yohereza umugaragu we kujya ku mugezi ngo yihuta ajye kureba akeneye areba uko bimeze ngo agende ituro ya mbere agezeyo ngo asanga nta gihari ngo agende ituro ya kabiri asanga nta gihari ngo agende ituro ya gatatu asanga nta gihari ngo agende ituro ya kane asanga nta gihari agende ituro ya gatanu asanga nta gihari none se mutekereza ko amasengesho akora iki hari igihe dusenga abantu bakagira ngo nta nyungu z'amasengesho ariko ndashimira Imana ko amasengesho dusenga Imana yayatubikira hari ahantu Imana yahisha kugira ngo Isaya akoreshe mu gihe gikwiriye ngo bageze ku ituro ya gatandatu ngo asanga yagacukangana n'iki n'ikiganza ngo asubire yiruka abwira shebuja Eliya aramubwira ngo mpasanze agacukangana n'ikiganza aramubwira ngo akukarahagije reka mbabwire hari igihe abantu baba bagize iminsi babona agacukangana n'iki n'ikiganza ibyo biragaragaza ko hari ibyo Imana igiye kuzakora ku buzima bwawe kagacugize iminsi ubona nubwo kitwa gakaraka ariko hari icyo Imana igiye kuzakora ku buzima bwawe nahagaca Imana yasanye kangana n'iki n'ikiganza mu gihe kiraza kuza uraza kuzabona imirimo n'ibitangaza Imana igiye gukora ngo ahita yindukira umwami hafi aramubwira ngo hute vuba cyo buri gare ryawe shigana vanga wihuta imvura igiye kugwa ngo ako kanya umwami yurira igare rye mu by'ukuri nimba hari ikintu cyihutaga niriya gare umwami yagendagaho Bibiliya iravuga ngo nuko Imana yohereza umwuka wayo kuri Eliya umwuka ngo aramufutwa ntabwo ndamenye uko yabikoze ariko umwuka yaramugurukije ndashimira Imana
hari igihe umuntu aho ubuzima abantu bibazaho bavuga ngo bisagenda bite ariko hari igihe umwuka azaza akugurutse akurenza iki gikombe hari igihe usenga abantu bakajya bakubaza ngo ko twiganye tukaba tubona ntacyo urabona n'ubwenge wari ufite nta kazi urabona ku muri Imana wasenze hari igihe yazakugurutsa cyane Imana ihimbazwe hari igihe umuntu abwirize abantu bakaba bangugiye babwiririje imirimo y'Imana iri hehe ku muri Imana wasenze hari igihe izakugurutsa abantu batanga Imana ishimye cyane haleluya haleluya ngo ako kanya ngo Imana igurutsa Eliya cyane hari igihe umuntu abo ubuzima abona atazi icyerekezo cyabo ariko humura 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 Bibiliya tubwira ngo mbese yatanze Yesu izabura gute kumuduhana n'ibindi shose Imana ihimbazwe ngo umwuka w'Imana aza kuri Eliya cyane ngo aramugurutsa ngo atanga umwami ahabu kugera iwe ku irembo umwami ahaba hageze asanga Eliya yagize gute yahageze yagira ngo duhinire bugufangaha tuze no gusenga Imana ese koko mukorana n'Imana ishobora byose mwanditse yanditse aravuga ngo ubwo dukorana nayo turabigize kugira ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana gupfusha ubusa sinshaka kuvuga kuri Mose sinshaka kuvuga kuri Mose ndashaka kugira ngo dusenge shaka kugira ngo dusenge kamasaha bari magenda masaha barimo yihuta nabo ndi buze kuvuga ku mateka ya Mose cyane ariko umunsi Imana yahamagaraga Mose yaramubwiye ngo ubwanjye nzajyana nawe kwa Farawo nzajyana nawe hanyuma ashijinganyisha yaramubwiye ngo ubwanjye nzajyana nawe kuruhura ndashimira Imana akomeje kuyimana yuko naje gutangira amasengesho ndi muzima abyina nkunda kubyina akunda kuririmba n'ijwi rya Satani yarindwa Rabyina numva ikintu kifasha amaguru n'amaboko numva nshyize intege ikintu gikubita mu mutima cika intege ariko mpfuka mu hasi ndavuga ngo mana nkiza mbashe kukubyinira niwo ngirira birangiye ijambo ry'Imana rigiyemo mu kurisoma naryumvise ariko warisobanura ubundi Satani yongeye ateza cya kintu kirankubita umutima numva ndaciye ngira intege nkeya mu mutima Satani nyine yaranyibye rumuma mu ndi imbere tuziranye sinandiki uwo twegeranye ese mfata agapapuro ndagaca mu ikarine mwandikira ngo ndumva mfite ubwoba bwinshi mu mutima mbabarira nsengere ndapfuye umumama yansubije ariko nabonye mu rupapuro ariko sinabashije kurusoma nahise ncaho abakozi b'Imana banjyanye sinzi uko nagiye nashidutse barimo bansengera Imana ngarura mu buzima nihereje icyubahiro umera Imana icyubahiro ifite imbaraga Imana yankuye mu rupfu basomye ngo umwijima n'urumuri by'abana bite jyewe umwijima nawubonye nabonaga ibintu bihurura binjyana ahantu hatabona ariko nkazajya nanga ntabwo ngenda ndashimira Imana ko yangaruye mu rumuri umera Imana icyubahiro n'amashyi ya special imwe kabiri gatatu Haleluya Amen ejejwe n'Imana mu mutima wanjye mfite amashimwe menshi cyane ntabwo navuga ngo nyarangize ariko ikintu cya mbere mbanje gushima Imana kuko yampaye agakiza kayo kubona Imana ni umuntu mwinshi ndashima Imana nk'umunyi bene data isa gahunda umugisha cyakunda Imana hanyuma rero mfite ishimwe mu mutima wanjye igihe kinini nagambiriye guterana hano kuri CGM ndahakunda kugira umuvandimwe akajya nkumuza ibihe byaho ariko nkabura umwanya wo kuza ariko nshimira Imana ko naje kandi mu gihe cyiza gikwiriye Imana yo mujuru nishimye rero nari ntuye Bugesera Nyamata nkagirira nkabura n'uburwayi bukomeye bukomeye ku buryo ntabona ukuntu nabivuga Imana yonyine niyo ubuzi byivuza abana bibuko ntagire n'umukira mbese n'ibirebire ariko nshimye Imana ndi imbere y'iteraniro ryayo ni ukuri Imana yarahabaye Imana yangiriye neza hanyuma naho nubwo nataye urugo rwanjye nkaruhunga ariko rurahari kandi nanjye ndiho n'abana bariho mfite umwana mukuru
umwana akajya yiga muri nese ararwara akajya agenda agafata inzira akagenda pe ntibamubone ku ishuri ntaba arimo kandi ntanywa inzoga ntanywa urumogi ni umwana wenda navuga ko Imana yaragiriye neza yarahuye n'indero ariko agira ibintu byo kugenda akarongotana nyine tukamubura ariko ndashima Imana ko Imana yamukijije Imana yumvimye ihabwa icyubahiro ndayibutse nukuri Imana nishimwe yarahabaye nyanyange sinabitindeho kuko njyewe ni mukuru nzi kwihangana ariko nk'ababyeyi muzi agaciro k'abana aba n'abandi bose nkabona umwari ku ishuri ndaratashye gutyo gutyo pe kandi nkabajyana kwa muganga ahashoboka hose ariko indwara ntizibonetse ariko mu gihe gikwiye Imana yarabakijije ndetse irabimbwira Imana ifite abantu bayo ifite abantu bagira umuhate wo gusengera abantu kandi ikagaragara mu gihe gikwiye ndashima Imana ko Imana nanjye ndi butware ibyo byose byabagaho adahari atari muri iki gihugu ariko ndashima Imana ko yagarutse atajeje gushyingura akaza arangije akazi kuko bikwiye Imana yumvije n'imibere icyubahiro muri ibyo byose rero abana ntabwo bigaga ariko ndashima Imana ko nuko Imana yabahaye ubwenge ubu bari baratsinze abari muri universite ntabasibiye nuko Imana ibyumve ko nyishimye abatoya bari muri secondaire bose uwo natekerezaga ko agomba gupfa nabonaga bikomeye ariko ntabasibiye kandi ubu bariga banageze amanota meza mu gihe cyose nasengaga nabwiraga Imana ntibampere ubwenge Uwiteka byo mbari mu gihugu cyo mu ijuru ko mushimiye nuko rero nimfashe kumuhe Imana icyubahiro n'amashyi ya special uzamure icyubahiro ku Mana dukomere n'amashyi ya special rimwe kabiri gatatu ubwoba Come on, let's go to heaven.
Amen.